yagusuje kandi nkwifurije kugira ibihe byiza none turi ku itariki ya cumi z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane ni umwanya w'amakuru agezweho amakuru turaza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zitandukanye zirimo n'izi ngizi mu karere ka nyanza dosiye ya direkiteri ukekwaho kwiba ibiryo by'abana yageze kwa porokerere ni mu gihe kandi turaza kukubwira ko mu burengerazuba barindwi bishwe n'inkuba batandatu bakomeretse bari kwitabwaho mu bitaro ni mu gihe kandi turaza kwerekeza imahanga muri repubulika iharanira demokarasi y'akongo by'umwihariko uwashinjwaga kuvugana n'aba ofisiye ba rdf. hagikurikiranwe nyuma yo kuba senateri muri iki gihugu kandi umwe mu banyamakuru bakomeye yisunze umutwe wa emu makumyabiri na gatatu umwe mu banyamakuru bari bakomeye muri kira gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ubu ngubu akaba yisunze emu makumyabiri na gatatu ni mu gihe turaza kukubwira byinshi bitandukanye nyine muri iki gihugu nkubwire amakuru mashya ku ntambara iri guhuza emu makumyabiri na gatatu ndetse na efe desi ni igisirikare nyine cya repubulika iharanira demokarasi ya Congo turaza kuyasoreza kandi kure y'inyanjengari twa ngo turambuke inyanjengari twerekeze muri leta zunze ubumwe z'amerika aho perezida Joe biden yiyemeje gufasha ikirere gukaza uburinzi bw'ikirere nyuma y'ibitero byahitanye abantu mirongo ine n'umwe turaza kukubwira byinshi turasoreza no mu mikino aho ku mugoroba washizeho ekipe ya plc iri muri sekafa kagame kapu ni mu gihugu cya tanzania nyine yitwaraga neza ku munsi wa mbere aho yatsindaga igitego kimwe ku busa cya victor mbawomace yo kweme turaza kukubwira byinshi bitandukanye kuri uyu mukino kubera ko no ku mugabane w'i burayi bakinaga naho turaza kukubwira igipe y'igihugu ya espanye yasezeraga ikipe y'igihugu y'ubufaransa ndaje mu kanya k'uburyo burambuye ikaze mu makuru yacu ku buryo burambuye amakuru tugiye guhera kuri iyi nkuru ivuga ko mu ntara y'iburasirazuba abarenga barindwi bishwe n'inkuba batandatu muri bo bagakomereka mu buryo bukomeye ndetse ubu bakaba bari kwitabwaho nyibanyirabananje eh, uh, uh, pasikazi wo mu karere ka rutsiro 'umurenge wa murunda akagari ka kirwa umu mudugudu, waruhanga, waruhanga, kubiskwe, mjia, cheshwe, nayo, ali, ho mu mudugudu wa ruhanga ni umwe muri barindwi bapfuye bakubiswe n'inkuba mu ntara y'uburengerazuba mu gihe abakomerekejwe nayo ari batandatu barimo kwitabwaho mu mavuriro atandukanye amakuru bwiza yamenye ni uko uyu mubyeyi yakubiswe n'inkuba ubwo yari avuye mu murima guhinga ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere tariki ya cyenda nyakanga bibiri na makumyabiri na kane mu masaha ashyira saa kumi n'ebyiri z'umugoroba niyo dusenga jile umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa murunda yahamije aya makuru ati ubwo nyiraba na ge yarimo ava guhinga nibwo inkuba yamukubise mu karere ka ngororero batandatu bakubiswe n'inkuba bahita bitaba imana bwiza mu kiganiro yahawe n'uwihoreye Patrick umuyobozi w'akarere ka ngororero wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu yatangaje ko batandatu ari bo bishwe n'inkuba abandi irabakomeretsa ati abishwe n'inkuba mu karere ni batandatu barimo umwe wo mu murenge wa nyange babiri bo muri kabaya umwe muri umwe muri muhanda ndetse na babiri bo mu murenge wa sovu mu gihe batandatu bari kwitabwaho mu bitaro bitandukanye ubuyobozi bw'akarere ka ngororero bwihanganishije imiryango yagize ibyago buvuga ko burakomeza kuba hafi imiryango yagize ibyago ubu buyobozi bwaboneyeho gusaba abaturage kurushaho kwitwararika muri ibi bihe by'imvura idasanzwe ikomeje kwibasira akarere k'imisozi miremire n'ubwo hari imvura itari imaze igihe igwa munyemererere duhitse twerekeza amakuru yacu mu ntara y'amajyepfo mu karere ka nyanza dosiye ya direkiteri ukekwaho kwiba ibiryo by'abana yageze kwa Kirere dosiye ya direkiteri n'umuzamu wo ku ishuri ribanza rya nyakabuye mu karere ka nyanza bakekwaho kwiba ibiryo by'abanyeshuri yashyikirijwe ubushinjacyaha tariki ya makumyabiri na kane kane na bibiri na makumyabiri na kane nibwo ahagana saa cyenda z'igicukuzamu w'ishuri ribanza rya nyakabuye w'imyaka mirongo itandatu n'ibiri yafashwe asohokanye ibiryo by'abanyeshuri akavuga ko yabitumwe n'umuyobozi w'ishuri witwa jean de dier byabereye mu karere ka nyanza mu murenge wa mukingo mu kagari ka mpanga mu mudugudu wa nyakabuye amakuru avuga ko ibyo biryo byari bigenewe abanyeshuri noneho umuzamu na we ashaka kubijyana ku mucuruzi womuri kariya gace gusa afatwa uwo mugambi utaragirwaho kuri ubu ni uko dosiye yamaze gushyikirizwa ubushinjacyaha mu gihe agitegerejwe ko regerwa urukiko rw'ibanze rwa ruhango kugira ngo abakekwa banamaze gutabwa muri yombi baburanishwe ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo umuzamu wafashwe kiriya gihe yafatanywe umufuka w'umuceri w'umufuka wa kawunga n'ibindi yari afite urufunguzo rw'abikwa ibiryo akavuga ko ari umuyobozi w'iryo shuri wari umuhaye mu gukora iperereza ribu yataye muri yombi y'umuyobozi w'ishuri nuriya muzamu ndetse n'umucuruzi bakaba bategerejwe bategerejwe kuburana kuri byaha bakekwaho byo kuba bari ba, bashatse kunyereza umutungo twerekeze muri repubulika iharanira ya demokarasi ya kongo by'umwariko ku nambara iri guza em makumyabiri na gatatu ndetse na fidc nubwo bari barihaye igihe cy'agahenge byabananiye kwihanganira muri iki gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo nyine umwe mu banyamakuru bakomeye yisunze e mu makumyabiri na gatatu wahoze ari umunyamakuru wa radiyo okapi yisangiye umutwe wa E mu makumyabiri na gatatu nk'uko byemejwe n'umuvugizi w'uyu mutwe mu bya gisirikare reytona koroneli willi ngoma uyu munyamakuru yanahoze ari umujyanama wa sen abe maru maru ndetse na Colonel nanga mu byitumanaho mu gihe bari ku mwanya w'ubuyobozi bwa komisiyo y'amatora muri kongo ni ibyatangajwe n'umuvugizi wa em makumyabiri mu bya gisirikare leitona Colonel w'iri ngoma aho yavuze ko m makumyabiri yakiriye umunyamakuru w'icyamamare muri repubulika iharani ya demokarasi ya kongo uzwi ku mazina ya paruku nibi ibingoma nyine generale wiri ingoma yabitangaje abinyujije ku mbuga nkoranyambaga kuri uyu wa kabiri tariki ya cyenda z'ukwa karindwi bibiri na makumyabiri na gatatu aho ubu butumwa bwageraga buti ari hano turi kumwe nawe kandi yadusanze kimwe n'abandi banyekongo badusanga paroko kandi yigezeho no kuba umujyanama mukuru wa madamu osama rukonde wabayeho minisitiri w'intebe wa repubulika iharanira demokarasi ya Congo ubu akaba yakoraga kuri radiyo ya kivu wani ikorera mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya Congo ni mu gihe ku ruhande rwe ntacyo yigeze atangaza ku ruhande rwe ntacyo yigeze atangaza rwose ariko nyine uyu nguyu nyine akaba yamaze kuba yisunga e mu makumyabiri na gatatu turi muri icyo gihugu nubundi uwashinjwaga kuvugana n'aba ofisiye ba rdef ntagikurikiranwe nyuma yo kuba senateri muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo wumunyapolitike Salomoni Karonda salo nazongera gusubiza gusubira imbere y'abacamanza b'urukiko rwa gisirikare rwa kinshasa ndetse gombe e, bamaze amezi menshi bamukurikiranyeho icyaha cyo kugambanira igihugu nyuma yo gutakaza ububasha bari bamufiteho uyu mugabo ufatwa nk'ukuboko kw'iburyo kwa mayisikatumbi utavuga rumwe n'ubutegetsi yatawe muri yombi mu mpera za gicurasi bibiri na makumyabiri na gatatu n'ubu bwa gisirikare arafungwa kugeza muri werurwe bibiri na makumyabiri na kane urubanza rwa salomoni karonda rwafunguwe ku itariki ya cumi na karindwi Kanama bibiri na makumyabiri na gatatu ariko abacamanza n'ibigeze bajya mu rubanza mu mizi bagarukiye gusa ku kibazo umushinja umushinjacyaha wa gisirikare yashinjaga karonda icyaha cyo kugambanira igihugu no kuba yaravuganye n'abayobozi b'ingabo z'u rwanda ibirego ubwunganizi bwe bwahakanye buvuga ko arimo guhiga intambwa ukwezi kumwe urubanza rutangiye uyu utavuga rumwe n'ubutegetsi yahise yoherezwa kwa muganga kubera uburwayi ugeza muri werurwe ubwo yimurwaga mu bubirigi kugira ngo yitabweho bidasanzwe iyi nkuru dukesha radio okapi ivuga ko mu matora aheruka yatorewe kuba umudepite muri maniema igihe yari afunzwe kandi aho yararwariye iburuseri niho yahuje ubukangurambaga bumwemerera gutorerwa kuba senateri urwego rumuha ubudahangarwa bwugize inteko ishinga amategeko kuri uyu wa mbere tariki munani nyakanga bibiri na makumyabiri na kane nibwo rero abacamanza b'urukiko rwa gisirikare rwa rw'akenshi asagombe batangaje ko badafite ububasha bwo gukomeza uru rubanza herive diakase wunganira salomoni Karonda, yavuze ko usibye ubudahangarwa bwe mbere na mbere ni umwere kandi ni umuntu wubaha amategeko y'igihugu cye gusa urukiko rukuru rwa gisirikare rushobora kuba rwakongera kubura iki kibazo mu gihe icyo ari cyo cyose baba bashatse gushaka uburyo babikoramo nitwa jean jambo zikaba yisengani amwe mu makuru yaragezweho agezweho byumweariko hano mu rwanda no muri repubulika ya demokarasi ya kongo kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu makuru n'ibiganiro no, bitambuka aha ngaha umunsi k'u munsi ndagushimiye cyane